Nanone ndagusuhuje wowe nshuti y'akadasohoka, we tubana umunsi ku munsi kuri YouTube channel yacu Arezi 250 kabisa. Ubwo ndavuga wamaze gukora subscribe kabisa, nawe utarayikora nkwishishikariza kugira ngo ukore subscribe kabisa, fresh sana, tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi kabisa, aho tubazanira inkuru ndetse n'ibyegeranyo n'ibiganiro bigiye bigezweho. Ariko uyu munsi nabahitiyemo tumwe mu duce kabisa twagiye dutrendinga mu mupira w'amaguru w'abagore kabisa, kikwereka ko umupira w'abagore kabisa ari ntabwo aba ari intambara kabisa. Urabona ko ibintu byose baba ari show, aba ari show kabisa. Urabona ko ahangaha barimo umusifuzi amutambika ikarita y'umutuku, ariko bikarangira bihinduye imikino, akamuterura, yamurusha imbaraga bakibarangurana kandi ntibigire ikibazo biteza kabisa, ugasanga barisekera. Nawe rero utarakora subscribe kabisa, nagusaba ngo udukorere subscribe kabisa, fresh sana, tujye tubana mu biganiro ndetse bya buri.